ni amakuru navuga ko ari gukomeza kugarukwaho mu bitangazamakuru imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye kuri uwihoreye Jean Bosco Mustafa alias NDIMBATI. Ngira ngo hashize amezi navuga ko agera muri atatu, banza ari atatu gutyo niba atarane, uyu mugabo atumvikana mu bitangazamakuru ku mbuga nkoranyambaga aho abantu bavugaga bati ese ko yafunzwe iminsi 30 y'agateganyo mu by'ukuri byarangiye gute none akaba hashize amezi agera muri angahe. Reka abantu bose baje ibi bintu, urukiko ruba rufite imanza nyinshi rugomba kuburanisha. Ndumva ariyo mpamvu wenda yaba yaratumye NDIMBATI amaramo iyi minsi imeze gutya. Donc kandi murabizi ko umuntu ashobora gufungwa by'agateganyo iminsi igera muri 30 hanyuma ikaba ari n'abamaramo ngo nk'umwaka cyangwa se akamara amezi 6 igihe runaka ataraburanisha ategereje kuburanishwa mu mizi. Ni amakuru nk'uko twatangiye mbikubwira ari gukomeza kuba yagarukwaho cyane mu bitangazamakuru ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye kuri uwihoreye Jean Bosco Mustafa. Aha navuga ko iyi ari inkuru nziza, ubwanga ndavuga ko ari inkuru nziza bitewe n'ukuntu abantu bari barihebye batise bati NDIMBATI noneho none bimeze gute ko yafunzwe by'agateganya iminsi 30 none byagenze gute. Ni amakuru ahari donc abantu ubona ko bari gukomeza kuba bagarukaho cyane, na makuru navuga ko yasa nkaho ari meza kuri abo bantu bagiye bibaza bakavuga bati mu by'ukuri NDIMBATI ibi bintu bizarangira gute, mu by'ukuri se NDIMBATI azaburana ryari. Hanyuma komeza unkurikire ubwire ngo ese na yahe makuru kuri ubu ngubu ari kuvugwa kuri NDIMBATI mwakunze cyane, ese ayo makuru abantu bakiriye ubona ko mu by'ukuri ku mbuga nkoranyambaga ibitangazamakuru bijye bitandukanye bari kugenda bayagarukaho bakavuga bati NDIMBATI Imana imufashe ibintu nk'ibyo ngibyo naye makuru. Nyuma y'uko benshi bibajije ibyo byose bijye bitandukanye mu by'ukuri bizagenda gute, mu by'ukuri ko iminsi 30 yarenze kugira ngo aburane mu mizi, ese mu by'ukuri bimeze gute, ngira ngo hari hashize amezi nabikubwiye. Ngira ngo NDIMBATI murabyibuka ko icyo gihe ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka w'2022 icyo gihe urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwanzuye ko ubujurire bwa NDIMBATI wasabaga ko akurikiranwa adafunze. Ngira ngo icyo gihe navuga ko ubusabe bwiwe cyangwa se ubujurire bwiwe bwateshejwe agaciro. Ngira ngo ingingo nyinshi yagiye yifashisha harimo ifishi y'inkingo igihe yavukiye, icyemezo cy'amavuko ubwo ni kabazi Fredaus igihe yavukiye, wa mukobwa bivuga ko yagize gutya akaba yamunywesha inzoga cyangwa se yamuha inzoga ya amarura hanyuma akamusambanya yamaze kuba yamusindisha hanyuma aza kuza kuba yamubyaza impanga kandi mu by'ukuri ngo atujuje imyaka y'ubukure. Ngira ngo ibyo byose murabyibuka ni uwo mukobwa witwa Kabayizi Fredaus. Ngira ngo ni byinshi NDIMBATI yagiye azana uburyo kera cyangwa se mu mwaka 2022. Ngira ngo ni byinshi yagiye asobanura ku ifishi y'inkingo uburyo icyemezo cy'amavuko agenda avuga ati icyo gihe nta mirenge yari ihari, nta turere, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ngira ngo mwagiye mubyumva 5/5. Kuri uyu munsi amakuru navuga ko ari meza, abantu bongiye kuba bapfukama amavi bakavuga bati NDIMBATI Imana imufashe, NDIMBATI Imana imube hafi. Nuko kuri ubu ngubu uyu mugabo ngo ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 9 ubwo ni mu kwezi gutaha muri uyu mwaka 2022 ngo nibwo urubanza rwa NDIMBATI ruzaburanishwa mu mizi, hanyuma n'urukiko ruzaburanishwa n'ubundi imbere y'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kuri iyi tariki nk'uko maze kuba nabikubwira. Nyuma y'uko ku itariki ya 28 z'uku kwezi kwa 4
urukiko rwisumbuye n'ubundi rwa Nyarugenge azaburanira ubujurire bwe bwatewe utwasi kubijyanye no kuba yaraburana kuba yakurikiranwa adafunze hanyuma icyo gihe ubwo bujurire bwe buza kuba bwateshwa agaciro ngira ngo icyo gihe nk'uko nagiye mbigaruka umwiburanishwa kufungwa n'ifungurwa ry'agateganyo no mu bujurire mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ikibazo icyo gihe cyabaye ingutu n'amatariki y'amavuko y'uyu mukobwa agaragaza ko atarageza imyaka y'ubukure ngira ngo nagiye mbikugezaho gatanu kuri gatanu hanyuma ngira ngo ndagira ngo wenda nkugezeho ibintu kugira ngo uze kuza kuba wakumva mu by'ukuri andi makuru yagiye akusanywa mu bijyanye n'iperereza amakuru yagiye yiyongeraho aho kuri ubu ngubu ndibatagiye kuburana mu mizi ibyo byose kugira ngo uze kuza kuba wabihuza kuko nakubwiye ko nzajya mbigenda bikugezaho gatanu kuri gatanu mwiburanisha ryabaye ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka w'2022 ngira ngo iryo buranisha ryabaye kuri iyi tariki ya nyuma nk'uko nabikubwiye mbere tugitangira itariki 28 niho hasomwe imyanzuro y'iburanisha ryabaye kuri iyi tariki ngira ngo icyo gihe ubushinja cyabwo ngiye kugaragaza ko ukurikiranye NDIMBATI ku cyaha cyo gusindisha umwana utarageza ku myaka y'ubukure yarangiza akamusambanya ubushinja cyabwo bavuze ko uyu mukobwa yasambanijwe mu ijoro ryo ku ya 24 rishyira wa 25 ukuboza mu mwaka w'2019 nyuma yo gusindishwa na NDIMBATI amuhaye inzoga ya amarura ikindi ubushinjacyaha bwagaragaje n'ikimenyetso gikomeye ni ifishi y'inkingo uyu mukobwa yafashe akiri umwana zigaragaza ko mu by'ukuri yavutse ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'2022 bityo ngo igihe bahuriye yaratarageza imyaka y'ubukure NDIMBATI wamenyekanye muri sinema nyarwanda yagaragaje urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ko atanyuzwe n'ibyemezo by'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwanzuye kumufunga iminsi 30 y'agateganyo mu gihe iperereza rigikomeje yagaragarije urukiko ko atishimiye uko urukiko rw'ibanze rwirengagije impungenge yagaragaje ukamukatira gufungwa iminsi 30 NDIMBATI yongeye kugaragaza ko ibyamubayeho ari akagambane ngira ngo mwagiye mubikurikira icyo gihe yagaragaje ko atigeze yihakana abana be kuva umukobwa abatwite kugera abavutse yerekana ko n'igihe yafatwaga yaramaze igihe abarerera iwe mu rugo NDIMBATI yongeye ko ubwo uyu mukobwa yari atwite yifuje gukuramo inda arabyanga ndetse amwizeza kuba yamuha ubufasha uyu mugabo yavuze ko ibyamubayeho ari akagambane agaragariza urukiko ukuntu umukobwa yabanje kumusaba miliyoni zigera muri 5 kumukodeshereza inzu y'3,000 ndetse no kumushakira umukozi wize kwita ku bana ibyo ni ibintu yamije ko atari gushobora ndetse anabimenyesha mama w'abana ariwe Kabahizi Fredaus NDIMBATI yavuga ko atumva ukuntu ikitwa ifishi ishingirwaho n'ubushinjacyaha bakavuga ko ariyo igaragaza igihe uyu mukobwa yavukiye iriho intara akarere n'umurenge n'akagari nyamara mu mwaka w'2002 ubwo yavukaga bitaragaragaraho akagaragaza ko iyi fishi yanditswe mu mwaka w'2019 ahubwo itigeze yandikwa Kabahizi Fredaus akivuka ikindi NDIMBATI yagaragarije urukiko nuko ifishi yo kwa muganga igaragaza ko ubwo uyu mukobwa yaramaze kubyara abana be yabandikije ku wundi mugabo witwa Kwizera Jean Claude NDIMBATI yagaragaje kandi ko ifishi yo kwa muganga uyu mukobwa yakoresheje amaze kubyara amazina y'abana ariho atandukanye nayo yatanze ubwo yatangaga ikirego nubwo yemeye gufasha aba bana NDIMBATI yabwiye urukiko ko akimara kubona iyi fishi yo kwa muganga yatangiye kwiba za ikibyihishe nyuma NDIMBATI avuga ko yaryamanye n'uyu mukobwa ku itariki ya 2 mu mwaka w'2022 mu gihe ubushinjacyaha bwo buvuga ko baryamanye ku ya 24/25 kuboza mu mwaka w'2019 ikindi NDIMBATI n'abamwunganira bagaragaje urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge nuko ukuntu urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwirengagije abari bemeye kumwishingira rukemeza ko aburana afunze ngira ngo kuri ubu ngubu ni ayo makuru navuga ko ari meza wenda nubwo tugitegereje se urukiko ruzanzura iki kuburana mu mizi nongere mwibutse ko kuburana mu mizi ni ukuvuga buri kimwe byagenze gute bana buri kintu nyine bakakijya mu mizi bakavuga buri kimwe nyine bahereye
mu mizi hanyuma ni ibintu bibaye cyangwa se na bimakuru meza navuga ko asohotse kuri ubu ngubu nyuma yuko kabayizi Fredaus ejo bundi yakoze ikiganiro avuga ko mu byukuri asabira imbabazi ndimbati akaza kurera abana hanyuma agafungurwa nyina akavuga ko mu byukuri ababaye cyane kuba ndimbati agejeje iki gihe akiri muri gereza ni ibintu ubona ko bikomeye cyane ariko kandi nagerageje kuba naganira na bamwe mu banyamategeko bambwira ko iki cyaha ndimbati yakoze cyangwa se ibi byaha akurikiranweho ngo biri mu byaha navuga ko ari iby'ubugome nivuga ngo ni iby'ubugome ngo arije ngo abari icyaha ngo donc gihera ku mezi atandatu donc icyaha ushobora gukatirwa amezi atandatu kuzamura icyo cyaha abari icy'ubugome ni ukuvuga ngo Fredaus nta burenganzira ngo afite bwo kuba yafunguza ndimbati ngo ntabwo bibaho kenzu urukiko ubwarwo rugize gutya rukanzura rukavuga ruti ndimbati abaye umwere naho kabazi Fredaus ntabwo bishoboka ni ibyaha donc aba yarakoreye rubanda urumva ndimbati yarabikoze hanyuma kabazi Fredaus akajya kumusabira imbabazi urumva wa muntu waba warahohotewe ntago donc byamugiraho ingaruka mbi umuntu yakoze icyaha kimeze gutya donc no kumva ko yabigenje gutya yahaye umuntu inzoga anywa bikagira gutubwa ngo ndabikubwira iki cyakiramutse kimuhamye urumva donc ni ibyaha by'ubugome icyo gishobora kumufungisha imyaka muri 20 na icyo cy'abantu ro bitiranya kabezi Fredaus yarasama imbabazi yaragira gute nubwo yagenda akagira gute ndimbati nago kenzo urukiko bwarwo bwe donc rufashe umwanzuro ruti ndimbati kuri ubu ngubu ni umwere hanyuma ngo ibyaha bibarirwa ni ibyaha wenda byo mu muryango nyine byoroheje hanyuma wenda umugabo yakubise umugore we hanyuma nagarakatirwa hanyuma umugore bakagenda nshaka ko wenda afungurwa nshaka ku donc kumusabira imbabazi hanyuma nyina akavuga ati reka turebe ko yakwisubira kugira ngo ibyo byaha nyine bisa nk'ibyoroheje umuntu ajyamo ahita nyina afungurwa ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo byaha ngo nibyo umuntu wakoreweho donc uri victime niwe ushobora kuba yagenda hanyuma agasabira imbabazi ufunze ariko ngo ibi byaha aba ari iby'ubugome aba ari ibyaha yakoreye community aba ari ibyaha yakoreye society ntabwo biba bikiri mu maboko yuba donc yuwabikorewe nka byagize mu rukiko niba bagomba kuvuga bati turakurekuye ngayo nguko ni ayo makuru navuga ko ari kuvugwa kuri ndimbati abantu benshi bari kuvuga bati turamusengera turebe ko ibintu nk'ibyo ngibyo amasengesho ni menshi cyane ndabashimiye cyane nitwa Shadu iyi ni Shadu 250 TV niba utarakanze subscribe kandi subscribe like share ndetse na comment hanyuma nitujye dushyiraho inkuru wowe ujye uba mu bambere bagenda bazikurikira 5 kuri 5 ndabakunda cyane uwiteka akomeze abarinzi.